usigaye uvura abantu bafite agahinda wabitangiye ryari none se wamenye ko nyiramana asigaye afite undi mugabo mwizere ko atari imbwa nkawe urabona ibyo witaye hariwe kurimo kumwicayeho ngaho rwoceranye n'umwana cyangwa wicaranye n'iyo mbaha yawe mama ko se urukujyanye Downloading application za TV nonaha maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu.